Tubasuhuze rero mwe inshuti zacu zidasohoka, tubashimire cyane. Uyu munsi tuje ku kiganiro kivuga mbese n'izihe ngaruka zo gufunga insengero. Tumaze iminsi hasohoka amakuru atandukanye, hari insengero nyinshi bagenda bafunga, usibye insengero ndetse na za kiliziya cyangwa se amasantarari bitewe n'icyo wemera. Ariko uyu munsi tuzanye ikiganiro kivuga giti mbese n'izihe ngaruka zo gufunga insengero. Ni igikorwa kimaze iminsi gikorwa na leta, agenzura usanga uragenda ukajya waje kubona urusengero ruzengurutswe n'abadaso cyangwa se komite ishinzwe kugenzura. Tugiye kureba ese muri iyi minsi ni iyihe ngaruka yo gufunga insengero. Hari ntimaze iminsi byaduka cyangwa se bisohoka, bamwe abapasiteri bamwe batangiye kuzigurisha, abandi batangiye kuzisenya. Tugiye kwibaza ese ibi bintu ni ubuhoro? Uzi ko ari umwanya mutoya ahubwo ahari insengero rimwe rimwe agahinduka amashambure cyangwa se amacumbi y'ibikozi cyangwa se agahinduka umudugudu. Ibyo turabihera ku rusengero rumaze iminsi rusenywa. Nyirarwo ushobora usanga yari yaporopoje kuba yaruhindura igisenge rukaba rwaba amazu yo guturamo. Kandi unarebye izo nsengero bari kugenda bagasenya, nta yindi papasi bafite, bagiye kwiyubakira ibikorwa remezo. Nabyita ibikorwa remezo ndavuga urukumva harimo amazu, ushobora usanga ari n'abagiye kubaka amakabari cyangwa bagiye kubaka umudugudu cyangwa se bagiye kuhakorera izindi bizinesi. Ingaruka rero tuvuga ni zimwe. Ese bano bakristo basengeragamo ubu barabigenza bate? Turi kwibaza ku bakristo ngo mbese barabigenza bate? Twe kureba no ku bakristo cyane, kuko umukristo we afite uburenganzira bwo kuba yasengera aho ariho hose cyangwa se agasengera mu idini ashaka ryemewe, nubwo haba ari kure. Uwiteka nta hantu aba kure, kuko natwe hari n'abasengera mu rugo kandi Imana ikatwumva kandi ikaduha imigisha. Nubwo twe kuva ku bakristo cyane nangwa se ko tubavugeho cyane, ahubwo reka tuvuge kuri pasiteri. Pasiteri abana be bigaga ari uko abonye ayo maturo ahembwe, bakoze misiyo. Murabizi abapasiteri barahembwa, dore yuko hambere yuko ibi bintu biza kuba babanje basaba kuba barize bafite za kaminuza. None urusengero rurafunzwe, atuye i Kigali, yakondeshaga idini rikamwishyurira inzu. Abana bigaga ari uko pasiteri avuye umurimo w'Imana akabona amaturo. None igihe kirageze barazifunze. Pasiteri wowe udukurikiye uraduha ubuhe buhamya? Ese ubu mwewe mubayeho mute? Iki ni ikintu kiri kwibazwaho cyane, kuko uje kubona ukabona bafashe ibipiki, bafashe abafundi bakagenda bagasenya ibikorwa remezo. Ese biriya bikorwa remezo bari gusenya cyane cyane izo nsengero mvuga, umukristo we wayubatseho afitemo uruhe ruhare? Ubu twatanga amafaranga cyane ngo kubaka umurimo w'Imana. Murabizi induru zaravuze cyane cyane muri ADPR ngo bari guhaka amafaranga yo kubaka ngo bakayarya. Ese none buno nimba urusengero bari kurufata bakarusenya, amabati, amatafari, triplex, murabizi ibikorwa biba byubatse urusengero, biriya bikorwa biri kuja ihe? Aho biri kuja ushobora kwibaza uti none se ubu tuvuga naho umukristo wubatse urusengero watanze amafaranga menshi cyangwa se akagira utimibyizi, ubu we inyungu agiye kubonamo ni iyihe? Ni ibintu bibabaje cyane rero, ni bibabaje cyane. Noneho tukavuga duti mbese hafatwa izihe ngamba, n'izihe ngamba zakorwa kugira ngo uwakoze sheya ku rusengero mu kurwubaka nawe noneho abonemo inyungu. nawe inyungu yarayibonye. Sinzi wowe uko byumva, niba inyungu yarayibonye ari gukorera Uwiteka ntabwo mbizi, hasigaye nawe. Gusa twavuze byinshi, ntabwo twabanje tweragiza Imana kugira ikiganiro cyacu Imana ikiyobore, kuko tugiye kwinjira mu magambo arambuye. Reka tumanze twiragiza Uwiteka. Mwami horaho, nyaguhora ku ngoma, ni wowe waduhaye uyu munwa wo kuvuga ngo tukuvugire, ni wowe waduhaye umunwa wo kuvuga ngo tugire abantu inama, ni waduhaye umunwa wo kuvuga kugira ngo buri muntu wese atekereze ku bintu biri kuba ndetse ateganye n'ahazaza he. Niyo mpamvu tugusabye ngo uturinde, udukomeze kandi uduhe impano yo gukomeza kuvuga ibyawe, kuvugira cyane cyane tuvugira ibibazo bigenda bivuka ahantu hatandukanye, kandi tuba tuzi ko wowe Mana ubizi. Umubwiriza yaravuze ngo twebwe turasaba tugasaba nabi,
naho tugasaba tugahita dutegereza ko uradusubiza. Ariho yavuze ngo Imana si buto ngo hariya wenda ricana umuriro uvuga uti nshaka ko umuriro waka kandi umuriro ukaka. Oya, wowe turagusaba tugategereza, ubundi tugahita turebera ikidukwiye akaba ari cyo uduhereza. Niyo mpamvu duhora tugutakira tugutakambira. Turabizi hari n'igihe dusaba nabi, tugasaba ibitadukwiriye cyangwa se ibitaturenze, cyangwa se tugasaba ibyo utagomba kuduha, kuko ni wowe utugenera byose. Nyaguhora ku ngoma rero, dushimiye buri muntu wese udukurikira aho aba ari hose, yaba ari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, yaba ari muri Amerika, yaba ari muri Canada, yaba ari muri Congo, aho yaba ari hose turamushimiye. Kandi nawe tugushimiye imbaraga uhora ubaha zo kudukurikirana ibiganiro byacu. Gusa turi kuvuga ku bijyanye no gusenyuka kw'insengero, ariko waravuze ngo aho babiri, umwe cyangwa babiri bateraniye banyambaza, imba ndi hagati yabo. Nsanye imitima y'ababa basengeye insengero, mbabwira ko urusengero rwa mbere ari mu mutima. Ntafata umwanya akagusenga yihereye, akagusaba nta buryarya, nzi neza kuzamuha. Uwiteka Mana, hari ikindi kiganiro nongeye kumva nakwibutsa umuntu nkurikiye. Twagumye kudusenga tuvuga duti data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe kibe ku isi nk'uko kiba mu ijuru. Ifunguro dutunga uriduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Uwiteka Mana, iri jambo rikomeye cyane uvuga ngo nk'uko tubabarira natwe abaducumuye. Ese muntu dukurikiye, urababarira? Iga kubabarira kugira ngo udasaba imbabazi ngo mbabarira kandi nawe utabarira. Uwiteka, nsabye buri muntu wese utwumva kugira ngo yige kubabarira. Yige kubabarira, namara kubabarira maze kubona urwego ariho rwo kubabarira, nawe azarasaba imbabazi avuga ati mbabarira nk'uko nanjye nababariye abandi. Biragoranye cyane. Gusa twe gutindira abadukurikiye, dusenze twizeye ko wowe utwumva kandi uzaduha ibidukwiriye. Amen. Murakoze cyane rero, twakuriyomeza ikiganiro cyacu ku buryo burambuye. Iki kiganiro kugira ngo gifashe umukristo uwo ari we wese, ariko ntikizane amatiku. Icyo ushatse kuvuga ni kimwe: insengero barazifunze, insengero zubatswe n'abakristo, insengero bari kuzisenyura. Ese uri kurusenyura, ibikorwa biri kuhava ari kubijana he? Nahawe ho gutekereza ntabwo se ukadufasha. Ubundi iyi ni nka radiyo, nagombye kukubwira ikintu ugatera komanteri ukambwira ngo bimeze gutya. Gusa ni ikintu gishobora kuba kibabaje, niko nacita, cyangwa niba kitakubabaje wowe utekereze kabiri. Yewe insengero nzi neza ko zubakwa n'abakristo, none ko bari kuzisenya abakristo barabonaho iyihe nyungu? Pasiteri uri gusenya urwo rusengero, abakristo uri kubahereza izihe nyungu? Sinzi nimba kuba warabasengeye bagatura bakagira ute, nimba ari cyo gisubizo cyangwa se ari inyungu babonye. Icyo dushatse kuvuga ni ukuvuga ngo ni iki? Tukadukebura abagira insengero, abari kuzisenya. Nyabuneka turabasaba kubwo kugira ngo ufate urusengero rw'Imana urusenye, wakurikiza ibisabwa. Wabona nta bisabwa ushoboye, ukafata abakristo ukabateranya, bakabigira ute, bakabikora. Wenda nanjye hari insengero ntashigikira, insengero z'ibyatsi nangwa insengero zo kuri ndabirambiwe zo mu misozi, ariko urusengero rwubatswe kuvuga niba basabye ngo uruzi ibi n'ibi, ukahita ufata umwanzuro ukafata ishoka ukarusenya. Rwose numva n'ubundi wowe rwe rwaragusenyukiye mu ntoki, cyangwa se rwe rwarasenyukiye mu mutima. Ushobora gusanga uri umwe muri ba bandi ahubwo birirwaga bari kugusha abakozi b'Imana. Inama twahereza abakristo, bavandimwe, abakristo bene mama, abakristo bene data, bashiki banjye, ba papa na ba mama, ba nyogokuru na ba sogokuru, icyo mbasabye ni kimwe: mwicika intege zo gusenyuka kw'insengero. Fata umwanya wiherere usenge, Imana irakumva. Yego gusenga, kugenda ukaririmba ukabyina biragenda bikagufasha, ariko nabwo ndakubwiye ngo uramutse wizera Imana nta hantu hakubera kure. Nk'ukuntu uvuga uti mfashe urugendo ngiye gusura umuntu runaka, nubwo haba kure, wafata akagare, wafata imodoka, wafata moto, cyangwa se ukagenda n'amaguru, ko ni ugutembera wowe n'umuryango wawe,
mukajya gusengera ahemewe, kuko no kwigaragambya kuri leta ntabwo ari ibintu byiza. Ibyo bintu nibikunanira uzagure akaradiyo ugende muri studio bagufuhereze indirimbo z'Imana, niba ari ku cyumweru, niba ari ku wa gatandatu wagumye gusenga, wirirwe wumva indirimbo, wumve ibihanuro, ibiganiro by'Imana bigiye bitandukanye, mu mutima wawe hazaruhuka. Ubu buhamya nk'uha ni ubuhamya njye bwampinduye, nanjye sinabikundaga sinagiraga, ariko ibyo bintu iyo ubikoze Imana iza mu ruhande rwawe. Ikindi twababwira ni uko ntucikwe intege no gufungwa kw'insengero, ahubwo wowe aba aribyo biguha imbaraga zo kumva gukomera mu mwami Yesu. Numara gukomera mu mwami Yesu, Imana izagufasha. Imana yavuze ngo senga Imana uyizeye, nuyegera izakwegera, nuyihunga izaguhunga. Rero ni umwanya wawe wo guhitamo icyo wakora. Turabakunda rero, ahasigaye ni ahanyu. Wowe utarakora like, share na comment, subscribe nahawe. Kandi tukubwira ngo ibiganiro byacu nakagaruka. Iyo ikiganiro ugishimye uragenda ukatwandikira, nimero zacu ziba ziri aho hasi, ndetse n'inama waduha, ibitekerezo waduha, byose turabyakira. Turabakunda rero, turabakunda cyane cyane wowe udukurikira. Dushima ko wafashe umwanya wo kudukurikira, ni iby'agaciro, ni iby'agaciro. Wowe kandi subscribe niyo nkunga waduhaye, kuko ibiganiro byacu ukubitera inkunga bya mbere ni ukuyireba. Nawe utarakanda subscribe ni umwanya wawe, kanda subscribe ugakanda ku nzogera, ubundi tukabana mu biganiro bitandukanye kuko bisanzwe. Rero mwari kumwe na Aime, turabakunda cyane. Ciao ciao, Imana ibahereze umugisha. Reka dusenge. Uwiteka urakoze uyu mwanya duhaye wo kubwira abantu bawe ibiganiro byacu. Urakoze cyane kuba uduhaye ururimi rwo kubivuga ndetse n'umwuka wo gusohoka kugira ngo ubivuge neza. Nzi neza ko aho kiragera uwo kirahindura nawe hazahindura abandi, nawe ahindura abandi, nawe ahindura abandi. Uwiteka n'ibikorwa biza gukorwa gutyo, isi izagenda ihinduka. Ntabwo twatinda rero ko gushima Uwiteka. Uri gushimwa kandi uri igitangaza, uri igikomangoma. Ni ukuri njye nshima urwego umaze kungezaho, ndishima. Iyo ndi kukuvuga numva ndi fiere yo kuvuga. Komeza umpe imbaraga zo gukomeza kuvuga ibyawe, komeza uhe imbaraga buri umwe wese utwumva, kugira nawe ashobore kuba yahinduka ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Okay, ikiganiro cy'ubutaha muzamubona amaso ku maso. Turabakunda cyane, turabakunda.